tuyahere ku butumwa bw'umukuru w'igihugu ariko bunahura n'ibyacu bitureba cyo cyane ndabyibuka mu minsi yashize Leonidas na Mutangazagi yakoba president wa Repubulika ari inkuru yigeze gusangiza abantu hari mu mwiherero w'abayobozi saa 2018-19 gutyo cyo gihe ya darimo rwose abwira amagambo akarishya abayobozi bahuzagurika cyangwa se bakora ibintu ari uko byasabye ko abimenya asangiza abantu inkuru ya hantu yagombaga gusura hari muri Nyagatare ati nagombaga kujyayo ku munota wa nyuma mbamenyesha ko ntakibonetse nageze izindi gahunda abaturage baranyandikira bati nyakubahwa president wa Repubulika warakoze kutubwira ko uje kudusura atari kujya ubitubwira kenshi nubwo utaza ati nubwo utaza ujye unyuzamo ujya kuzaza unapfe kutubwira uti nzahagera kugira ngo abayobozi bikubita agaci bagire ibyo bahindura akomoza ku kintu avuga ati kuki iyo ngiye kujya ahantu umuhanda amazi ari uhita ukorwa uwo munsi oya nge ndabyibuka iryo jambo sinzi ni buryibuka akavuga ati kuki kuki ibyo bintu utegereza ko nshaka kuzajyayo ati abaturage bansabye rero tujye utubyibuze utubwire tuzaza nushaka kanuna hagere turabizi kuba tuzirikana abayobozi nibuze bikubita agashyi bakangarane babikore ko nibuze hari ikigomba gukorwa ndabyibuka ndibutari muri 2011 ra 2010 muri kaminuza gutyo umukuru w'igihugu yari ari buze yego urabona byo byabi handa byo byiwanyu byo mucyara bukuru bya byaracukutse aba nibizobye bari baranditse uzatowa bimaze imyaka myinshi ibihanda byaracukutse ibinogo reka uyu muhanda ujya kuri CHB byose ni ubwo buhanda bunyuranyuranyamo bwo mucyara bari bwarapfapfanye bona mbese harapfuye ku buryo bugaragara ariko ukuntu akarere kirukankiye gusana mihanda bakuramo ibinogo mu buryo bwihuse bw'igitaraganye abantu twarahageze tuti bimeze bitera ariko umukuru w'igihugu ntekeza ko nawe yabibonye ko ari ibintu baremekanye bikozwe vuba kuko agiye kuhagera ahubwo se kuki murindira kujya gukora ari uko nagiye mukora hakiri kare ibyo mugomba gukora araho yigeze kubwiye bije yaragiye mu bindi babagundira barabuze uwo cyangwa se bagafata ibyagakoze ahandi bakabigirukanyiza ahandi kandi hari ibyari byarateganyirijwe aho ngaho kubera ko avuze ko azaza kandi ngasanga ari habika ni mwagomba kuba mwarabishyize muri bice niyo mpamvu na auditeri hari igihe ajya kudita mu kigo runaka ibiko mutari mwarabyanditse kombo n'ibiko mutari mwarabyanditse bikabashyira mu bibazo ari ibintu mwabona kombo n'ibyo mwakoze mwabikoresha ibyo mutari mwabiteganyirije ibyo rero tubikomeje ku kibazo cya Kigali Press Stadium twari twagarutseho ku munsi w'ejo cyari kimaze igihe kiriho birazwi ko moteri ntabwo ikora ibyo twese turabiziranye ibi ikora nabi yari ihari ariko ikora nabi kuva muri mace zase zishize abantu babivuga bati mace za nijoro zivuyeho zivaho byahereye kuri mace ya penaliti n'izindi zazikurikiye birarangira bivaho abantu turabyibagirwa bigeze gutya biragarutse umujyi wa Kigali ngo aya mezi atatu ngo tugiye gukora kuri icyo kibazo kare kose umujyi wa Kigali ko kimaze igihe gihari ni gute mutegereje kwiha amezi atatu kandi hashize umwaka cyangwa se imyaka icyo kibazo gihari umujyi wa Kigali amafaranga azatumiza iyo moteri arava hehe ahise aboneka mu buryo bw'igitaraganya gute nta mafaranga yigeze aboneka yo kuba yagura iyo moteri hakiri kare Leonidas ibi bintu byitwa umujyi wa Kigali niba utekereza niba ibyo yanditse mu itangazo yohereje amakipe na Miferwafa byahabanye n'ibyo yavuze ejo mu binyamakuru bigiye bitandukanye uyu munsi ejo umwe mu bantu bakurikira siporo yamaze kubishyira kuri Twitter nyakubahwa perezida wa Repubulika arasabwa ati ibintu bishoboka urumva amaze kubishyiraho comment umujyi wa Kigali waraye ijoro urumva uhiga iyo moteri kandi yari yanditse hari icyo bita sleepless night mu cyongereza ya majoro buri bitotsi urumva iriya nyandiko ubwayo yonyine ndakubwira ngo abatasinziriye niba hari n'abagenda danure sibyo ni wasanga wagiye none dasi nushaka kwandika ikipe igikorwa remezo gihuza abaturage kimeze kuriya ukagikiniraho icyo gikorwa ngera wibutse ko stade yatashywe muri 2023 icyo muntu yanditse avuze ati stade ejo bundi yatashywe na FIFA urumva yitirirwa Pele Stadium Gianni Infantino hari na ubaka akanya ikaba ibuze moteri ugeze aho ubwira ikipe ngo mwishakire moteri ngo nimuyizana ngo murahakinira ikipe urya kwishyura urakodesha iyo stade ntabwo bayigiramo ubuntu urangije ubwe ngo mujye kwishakira urumva kari akantu barangiyeho niko kabi iyo ngingo ntitwari tuyizi umujyi wa Kigali wabishyizemo muri iyo tweet bakoze
ngo twasabye ko ngo ikipe ngo ishobora kwizanira ngo genereta ngo iri extra ngo yo gufasha ngo ihasanzwe Leonidas ni ubu tujye twizanira ibikoresho Leonidas ni wowe ari wamamazaga bashobora kubwira ngo ubukwe bwawe ngo urabera ariko genereta ngo yize iradi kagere kubwira iti ujye wizana mikoro cyangwa se bakabwira wamamaza uti Kyosana n'abanyamakuru bakuvugira n'abangahe eh muri kandi babacuruza oya umujyi wa Kigali oya buretse reka tubanze twumvikane umujyi wa Kigali uradusaba ko ukeneye iri ya stade azajya ajyana ajyana igikoresho cy'itunganira hari none si imisoro dutanga umujyi wa Kigali uradusaba ko niba tugiye muri Car Free Day tuzajya tujyana ibitiyo tukabanza tukanaharura imihanda twirukiramo oya bari kongera ngo ujye muri Car Free Day ariko nimuce muri kaburimbo hari amashaka kaburimbo yanyu munyuramo Wariko yugurera babwira ati mbere y'ibyo bisobanuro byose mutanga ubundi ibyaga kwero kuba byarabaye abantu bajyaga batumira inama ariko buri muntu yizaniye n'intebe ngo yizaniye intebe cyangwa ngo yizaniye big ya mahugurwa bakubwira ngo uzaza witwaje matera ariko yo nagombaga wishyura rero abandi wishyuraga cyo Kigali uradusaba oya ni nka bya kera abanya batugana muri secondaire ngo uza n'isuka urumva isuka ze umujyi wa Kigali uravuga uti nukuza rwose uradusaba ko tuzajya twitwaza ibikoresho byiza ni tujye mu gikorwa oya niba mushaka kwanywera mujye muzana amacupa byose n'ibyo ariko nyine ni ibyo byose ukibaza ababishinzwe amezi atatu mwira none n'abidazi Aga Twitter kagiye kararikoroza mu gihe wa Kigali barabadasinziriye none bavuze ngo moteri yabonetse ivuye se ku iki nuko mwabisuzuguraga amakipe ngo mwaciye amazi yabonetse ndabona none urava saa 12 bavuze ati saa gukina isaha yose ngo ishyirwe saa 12 amakipe amaze kwa ngo amatara araka cyane none se moteri ivuye he nyine ni bayikodesheje ko ejo bari babwiye Ferwafa mu makuru mbonye uko babivuga baravuga ngo babonye moteri yo kuba yifashishwa mu gihe iyo batumije itarahagiye yari iri kwande nyine bayikodesheje nyine nubwo ni muri zo basabaga amakipe ati mujye mwitwaza ikikwereka iyi stade twagiye tubigaruka rwose ntangaza cyo uvuze akantu gakomeye ko amakipe yishyura pourcentage kuyo yinjije hariya kuki hatakodeshwa reka turareke n'amakipe kwishyura iki ni igikorwa remezo gikomeye cy'igihugu stade yemewe na CAF stade amahoro ishobora kuba iri gukoreshwa ibindi bikorwa iyi stade ikaba yakinirwa izindi matchi stade ejo yaberamo igiterane ubwo wajya kuvuga ngo moteri ngo amatara ntiyaka stade ejo habera ikindi gikorwa gitunguranye cy'ibirori wenda runaka nyine ukibaza ababishinzwe ubu reba babikoze ku gitutu bavuga bati usha rwose ushaka gukina biri tayari kuki bitakozwe mbere nuko yaranyine ubwo batabishakaga nyine bahoraga bishize agati mu ryinyo batabyemye bagiye gukora nabo n'abantu mbambazi wa muntu ubu nubone ibyo bakoze ubu noneho kwakiniraho barahita badubura bibe nka 30% pourcentage ubu bafite ubwoba wenda nyuma y'imyaka ibiri suko kwempoza se bahabwa ati twebwe moteri irahari byose birahari wowe zana amafaranga nayo yewe ndi umunywanyi kibombo baracyari mu nshingano oya ariko kibombo yabarengana gute none se kibombo ni urengana gute se utanga report oya ariko report yarayitanze ayitanga se kwekeye unyaka ayitanga saa 12 aho kibombo ararengana ko yakomeje akemerera saa 12 uvu murimo wa kibombo ese mutangaza uziko uziko iyi case itabaho nta nubwo biba bibagejeje sobanukirwa umurimo wa kibombo umurimo wa kibombo ni uwo kuza gufasha kureba ibiri muri stade uko bimeze agatanga raporo niba hari cyangiritse umujyi wa Kigali ko yayitanze kuri azamu na Rayo ko babyeme yababwira uti ntabwo bikunda mutatutaranye n'abandi kuki banumvise amakipe abikomoza ngo saa 12 atagishutari kuri wundi uriya ni umukino wa umukino wa kuri televiziyo amatara akabura none se si u Rwanda hariya azamu yashimaga u Rwanda izana jezi ya nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame biraca Tanzania hose umujyi wa Kigali wemera ko iriya nama bavuze yo mu kwa gatatu ntabwo yabaye APR imaze kuhakinira niba ari nande
nyine bahise bahagarika match none ntabwo babye none Rayon Sports bandike ko kibayemeye bakayeba ngo stade y'imikino baba kwibwira kuri match amikarati n'ishoboka boya ibintu bya match amikarati bitandukanye na competition none se none dance mbere yuko champion itangira ko batabwiye Rwanda Premier League na Ferwafa bati ntimuzigere mupanga match za hari tangazo barisohoye none yasohotse Jose bikareka Ferwafa na kamarade siko yakubwiye siko na watubwiye mu kwa gatatu bagiranye inama yuko ugiye moteri itaraboneka babereka imbuga none ko bazi ko moteri itaragurwa kuki Ferwafa na Rwanda Premier League bagiye gushyiraho fixture nuko babonye match Rayon Sports babaherukanye babonye match Rayon Sports babaherukanye none se Faustinho bazi ibiganiro bya Rayon Sports n'umujyi wa Kigali kugira ngo iriya stade ibyo nabibaze barabibaze mumbere wemeje ko nta match igomba kubabera n'amacara twese twagize impungenge mutandukanye umukino wa gicuti n'irushanwa iyo bintu mubitandukanye ntubare umukino wa gicuti ni mpuzamahanga uriye umukino wa gicuti mpuzamahanga reka nkubaze Ronida ukigikiye ko nta makosa arimo yabo bakibombore y'abashinzwe stade amakosa umujyi wa Kigali nyirizina amakosa ya mbere amakosa ya mbere cyombe aho kwandika ibaruwa abwira umujyi wa Kigali ati stade mwahitanze ariko amatara ntakora amakosa ya mbere ahera kuri Ferwafa na Rwanda Premier League bajya gupanga iyo mikino fixtures batabanje kujya kureba ese cya kibazo twasize ku mujyi wa Kigali cyarakemutse hanyuma rero amakosa nanone y'umujyi wa Kigali kuki gitinda subundi cyo najyo tukibaza uko kibigera ayo bigiye champion yarangiye yarangiye mu kwaga 5 gukira kwa gatatu aho gusoza stade bazaba aho niho hari amakosa y'umujyi wa Kigali yo kuvuga ngo ese icyo gikorwa remezo n'iki kibura kugira ngo iyo moteri ikenewe ize kumurikira iyo stade kandi kuko yubatswe nyine igomba gufasha abanyarwanda ariko ngewe icyo nashaka nuko ubundi kibombo hari amakosa twamugerekagaho hari yo kurya mazutu ariko bishobora sinzi ibyo nibyo kuko nta gihamya mbifitiye byose nibirimo ariko byo kuvuga ngo nibyo byose rega niwe biriho wabonye sare ibyo kurya mazutu byo ntabwo wabihagararaho udafite facts ese nubwo agiye kukurira agende ibyo kurya mazutu mutangaza waba umubekeye kuko byagusaba kwerekana ikizibiti uvuga uti anaha hari igihe twamubonye ivuga hari amafaranga umwishyuye mace wenda bikwereka ko nta kipe yagiye kumurika ariko ngo hari igihe yacanaga mace itangiye gatinze atinze ubwanjye jyewe ubwanjye jyewe mace ikirangira atararenga iminota itanu ni ikibazo cya generator yitwa ikipe yitwa Vipers yaje kuhakorera titize mace Rayon Sports bagomba gukina wari uri muri delegation nari na Vipers urumva tumwishyura amafaranga na Rayon Sports irazira mwishyura sibyo tubibwiye Rayon Sports nawe nari mwamwishyuye baragenda baramugurukana baramwaka ariko yose naturyaramye yabishyuye imyitozo yatubwiye ngo ntabwo mukandagira mutishyuje amafaranga y'esanse kandi Rayon Sports nayo yari yamwishyuye Rayon Sports yari yatwakiriye none se mwagiye kwishyura mwebwe yaraje aradukwega aratubwiye ngo ntabwo mukandagira mu kibuga turamaza nangaye amazutu yadukorera isaha 30 icyo nemere nuko bigaragara ko harimo ikibazo ariko cyatindijwe n'umujyi wa Kigali na umujyi wa Kigali ufatira stade uyu mwambure uyishyireho ikampani yigenga ukwiriye kuyimanaginga oya ntabwo none se ni wese uyice uyicunga ni umukozi w'umujyi wa Kigali nyine navemo rero navemo ajye mu kampani kuko arena ifite iyo kampani sibyo wivuga ngo kimwe avemo nyine najye mu mujyi wa Kigali agumeyo uvuga ngo umujyi wa Kigali urekure stade urekure wewe rero nawe agende wewe gupointinga umuntu nawe niba iyo kampani akazi agumewe wenda sibyo ariko umujyi wa Kigali nuve muri stade ngo ni uprivatize stade bivuge mu magambo y'iyo ibyo ngibyo noneho tumenye n'ibikorwa bera muri stade kuko ni iyo bikorwa biza bikogonera muri stade ari match ngamotari ngo bakoreyemo inama icyo nacyumva umujyi ni uprivatize stade wari wabona rero n'abajya kuvuga ngo abamotari bakoreye inama urumva Faustinho icyo tugihuze dutyo tuti umujyi ni uprivatize stade hanyuma kampani igiwitaho ijye nishyuza umenye ngo nijya gushaka stade ndayibaza ba nibyo nkeneyemo ndabibaza ba napange gahunda abantu batareka kwagonganira gahunda reka kwagonganira nicyo ndakemera sibyo umujyi wa Kigali nuve muri stade na kiriya kibuga cy'epfure gakiriya cy'imyitozo byose nibivemo bijye muri kampani zigenga umujyi wa Kigali ubaza amafaranga yabo y'inyunguza izo kampani se ntabwo zishobora guhita zongerayo makuru cyo zishyira kuri gahunda cyo zikora gahunda none se ikibazo ni porusantaje cyangwa ikibazo ni imigendekere cyemezo n'imiyoborere mibi igikorwa runaka cyabaye n'imiyoborere mibi nibongera amagara meya urumva oya nibongera amapurusantaje wavugaga bazatanga beta service
birangire sibyo bimenyekane ku yo stadio company yahaye Minedic sibyo niba ari inama izahabera ya polisi n'abamotari iyo nama ivuge ngo stade ni hari ariko umujyi wa Kigali ushobora kuziha abantu babiri ukanabyibagirwa ariko icyo ngicyo uvuguze ko hari n'igihe mace igira gutya ikagongana n'abana b'abanyeshuri sibyo niba azasubira ku ishuri uzabona muri stade ugasanga bamwe barimo bara baranarangara bamwe imodoka zikabasiga kubera ibyo by'imipira no kwinjiza abantu bigatinda match igatangira itinze no kubashyira kuri koti imwe n'abandi bakajya ku bindi kote nakavuye bamwe bagayifatisha igikapu uribuka wa mwana washatse gutoroka cyaje abonye Rayon Sport itsinze abonye baguruka abantu bagiye kujya kwinywera nawe nabareyo bamugaragaza twigende ubwo bamona na Kigali dukeneye indi stade nabyo babitekereza ba nyine nkayiya nkabira byatuye ko hubakwa indi stade hari ajya abanyeshuri giye kabiri mbona bakuriye kujya kumumena kuko iri ya stade amahoro oya kumumena byagorana kubera iki simena ni hatora parking none se parking zingana z'imodoka ziba zihari wa poste nyo hari kumumena kumumena ni hato oya poste kandi abanyeshuri abanyeshuri bakena naho bicara none se ari abahica wenda n'icyo kibacyo cyabako ari bitewe n'ubwishi bwabo hari abahagera mu gitondo akaba yagenda ni ya saa 9 bashira tente oya biragoye yo bashira tente none se ahantu bisi zihagarara zihara kurekara yo kuri regional ubona zihari oya wo bivuze neza biro rushye kwavuga uti muri periode wenda y'amashuri iyo wacu mace zimwe za championa zirajyanwa na njye wari igitekerezo mfite abantu nibatekereze ko muri Kigali hakenewe indi stade ya kabiri yunganira Kigali Pele Stadium kuko biragaragara kubera ko amahoro amahoro kwa za mahoro azajya akenerwa aho umugabo asibune none se ubuntu ubona BK Arena kwihari za basket na za volley zihakinira kamba kuko zijya muri Erige hakenewe indi stade bagenda bakanegosiya na bene Mironko cyangwa na Pona Mironko nabo cyahawe bakagura buriya butaka bakagura cyangwa bakajya muri Kicukiro ari muri IPRS bakaganira n'abapadiri baho bakagira abana babo ikaba stade nzima mumena iyo yapfapfa yarapfapfanye niyo wayivugurura reka ntabwo yagera ku kigero hakenewe nibuza kandi gastade kajya kungana nka Kigali Pele Stadium muri Kigali ku buryo ayo mastade kuko amakipe ari muri Kigali n'imikino iba muri Kigali ni myinshi cyane ntabwo rero stade Kigali Pele Stadium ari izahaza amakipe ahakinira ndetse n'abatari abanyamwuga nabo bahakeneye rwose twemeranye ko stade mu mujyi hakenewe ya kabiri ariko mbere y'ibyo byose umujyi wa Kigali umujyi wa Kigali yego n'ubuyobozi nabonye bwongeye gutorwa niya rwose hari ukuntu ubona ko harimo utuntu tutarajya ku murongo niba rukomeye ari mushya ture n'ibyo twatabazaga byose bya za Kiyovu na za Esi Kigali usanga ibintu bikorwa ku munota wa nyuma ikipuka yemera ko muzajya kwifasha ku munota wa nyuma nibyo yego tube turetse icyo cyo kuvuga ngo kuyihereza abigenga abikorera ku giti cyabo namwe mubanze mushyira ibintu byanyu ku murongo harimo akajagari ariko Faustin n'impamvu uyu mutangaza ajya avuga ati kuyiprivatiza ubona ko ibintu byinshi bya leta yabaga ifitemo ukuboko reka mbyite gutyo ibigo byinshi leta yabaga ifitemo ukuboko ibyananiraga mu bijyanye n'imicungire yabyo ibyinshi yagiraga gutya ikabigira gute ikabiprivatiza ukabona nibuze hajemo akantu uzi kimwe mu byica uzi ibintu byabaga uzi kimwe mu byica ibyo bya leta rero nibyo bintu bya office uzi ibintu byabaga muri WhatsApp na kina za na bya rege bikitwa electrogas wajya kureba ugasanga amazi arameneka oya urumva rero icyica ibyo bintu icyica ibyo bintu ni nacyo umukuru w'igihugu agarukaho nibyo bintu bya bureaucracy byo mu biro ngo kanaka ngo ibintu yabisinyeho nibyo
ni nibyo turi kuvuga kuri kibombo usanga raporo yarayitanze wari kanaka ngo muri yibiro ngo bagomba kubisinyaho ngo ahango bakabisinya bikajya ngo muri minefra ngo bigakore ugasanga ibyo bintu kandi ikintu abantu bakibona ko giri gupfa kikazarinda cyangwa ari ibintu hano mu Rwanda bagende umuyobozi akijijisha ukabona nashaka no kubyitaho byagiye ku matwita byageze ariko umuyobozi w'igihugu yamara kubivugaho ukabona wa muntu yabihangayikiye umutima wahagana cyo cyo ni ikibazo dufite ubu nubona byo makipe tujye tuvuga ashobora kuza yabaza ati ayo makipe y'umujyi wa Kigali muvuga karivuga ibibazo bienda nka FIFA ya banize ukabona nibwo ahagurutse n'amafaranga bakaborokora na miliyari zikaba zagenda kubera iki kubera ko umukuru w'igihugu akimenya ukanya ntiwigeze utabaza inzego zari zose ngo uvuge ngo reka amagare muri iki kibazo wenda kinanirane sibyo kinanirane mvuga ngo n'amikoro yanjye cyangwa najyagazemo nk'ubu tuvuze ibyo bya stade ejo uzabona Kiyovu yagize ibibazo ibi n'ibi umujyi wa Kigali ejo byagera gutya yabikomaho batarararara ati ibintu byakaze ati muzirebere gute se ariko privatisation nange ya stade yo ndi kujya ku ndyawo ngiye numva ko nshigikiye wowe oya yajya ku murongo kuko company yo yajya ibikurikirana ikurikirana buri kibazo cyose ntago arena yafata match ya basket igongane n'igitaramo kizahabe ibintu byose usanga ibintu bya ntuzi uzarebe nke ntari ibizo bya leta biraho ngaho biba bidafite babibamo ibintu byose leta akarere kabifite ukajya mu kigo runaka cya leta ugasanga imodoka zarapfuye kandi ndo kuyikoresha nta n'amafaranga bishyuye bisaba inzira ngo ababisinya imodoka za leta bajya kuzivana bose babivaniye iki umuntu yatwaraga imodoka ya leta akayijyana mu buhinzi bwe akajya kuyikajya kuzanira wenda amata y'ibuye ajyana kuri deyari ubwo rero ngo yabonetse amakipe abishaka rwose mubandikire mukine saa kumi n'ebyiri ariko ubwo Rayon Sports yo yamaze nyine kwa n'amagaju bemeje saa cyenda nabonye ibintu byo mu Rwanda ubu ntibabiringaniza bagahita bongera bagasubira saa kumi n'ebyiri oya ntabwo byakunda abakinnyi se babona umutoza abakinnyi aba yabateguye saa cyenda n'amagaju bayabwiye saa cyenda yakubwiye ngo saa kumi n'ebyiri amagaju baganira uyibweze ngo hari akanyenyeri uyihari Rayon Sports ikayibwira iti turabaya Paul na Matayo babyanga intumwa z'imana bayakenyera boda ubwo rero intumwa z'imana zabangamira abaturage b'imana bayamira rwose ubwo rero nibyo ariko rwose bicika ibi bintu byo kuvuga ngo murakore ibintu uko barasanga mbe nayo bayirukanye ku isaha y'imyitozo ntagize kuboneka polisi ariko yo niyo ariko yagira indi alternative niyo yajya ibugesera ubu nyine kwa tabasi yibereye imyitozo nijye n'icyoronge ahubwo ayikubitira ntabwo bayemerera za gasogisi ntibajyaga bazitiza icyoronge ntabwo kwa tabasi ari inshuti yabo ubwo rero nuko byifashe